dukesha ubuhanga, ngwino uture muri jye, ubupfura uburemere indaro muri jye, buhaturi buhatindi butimuka mu mabihumbi. Ariko kandi Gihanga, inda ndende uyima ijambo, kuko ariyo ibutera gutuba, ukaba inkomoko y'ibibi byose. Gihanga, Gihanga, usubire ukuri igihe ku maso ya bene Kanyarwanda, utahe mu bwenge bwacu, udutere gutekereza kenshi cyane tugeze no ku iteka waciye, ko urukundo n'ubumwe aricyo gihango kiduhuje n'Abanyarwanda, ukaba isoko y'iterambere ritagira imipaka. Tubukeze twese tuyoboke, aba ariwo mwambaro twambara tuwurinde. Nta kabuza twese uzatubera, inarenze ibyo uzaturinda, kugira ngo igihugu kibe imbonera, birenze kuba gifite imisozi miremire yuje ubwiza n'indeshyo ndende yaramba ijoro. Birenze kuba gitunze urusobe rw'inyamaswa zuje uburanga, zirangaza bamwe mu bihitira, ariko kandi zinakurura ba mukerarugendo. Birenga kuba gitunze abahanzi n'abasizi, aborozi n'abahinzi, abavumvu n'abahigi, abarimu n'abaganga. Bikagisaba ko bose baba abantu nyabo kandi buje ubumuntu. Rero Gihanga, dore ibi byose narondoye urabindusha simbishidikanya. Dore nciye bugufi ndagukeje, niza umurindi nibwirira abaneze amatwi. Ubundi umuntu nyawe najye atana n'ubumuntu, yitwaza ubupfura n'umutimanama mu migirire ye yose. Munyumve neza, aho ubupfura mvuga si isura nziza cyangwa imbaraga nk'iza Samusoni, si indeshyo ndende nk'iya Sultan Kosen, si ibigango nk'ibya Goliyati, yewe si nuko ibice by'imibiri hamwe bicuza. Ubupfura mvuga ni imikorere, imigirire n'imigenzereze myiza bihora biganisha ku cyiza. Umuntu nyawe agira ubumuntu akarengera uwo aruta, kuko nta butunzi bwinshi budashira kandi nta na buke butagwira. Dore uwo usumba uyu munsi, ejo usanga yagusumbye cyane rwose, utayingayinga no kumubera ijosi, kuko ubutanamugira no ku rutugu. Bityo rero tubane mu rukundo n'ubwuzuzanye, igihatse byose ubumwe tubuhoze ku isonga. Ariko kandi iki kiritonderwa, twe turi kumwe mufungura amatwi, dukure urujijo mu nzu, dutandukanye umwungu n'ibanga. Umuntu nyamuntu si umwe kuba byose akubira mu nda ye, kandi mu marembo hanze we huzuye abadari, abenshi banogonowe n'isari. Sina wa wundi abashyitsi bakomanga, akikiriza ngo karibu karibu, kandi imbeho amaze kuyunyuguza. Sina wa wundi kandi w'inkuba ihinda, bose babona bagakangarana. Ntabwo ari umwe wihindura ingumba y'amatwi nkana, agaterera agati mu ryinyo, akitarutsa abamwiyambaza. Iki kikaba kubanenga cyane, akabashinja ubunyanda no kurera amaboko, ngo nuko bakezwa n'ibyo yagize amazi. Akabarebera mu ndoro, ubwo bakibasha gushinga barashikama. Imitekerereze yakibwira ko ari amasengo bamutera igihe, nta nzara n'inyota bibabagamara. Ibyo bikamutera kubahana, ahubwo kakarinda karenga, gahanga kibyita amashyengo. Ibyo byakabaye bikwiye iyo baba bapfa tukabazura. None se ko mubizi bidakunda, no mu nda hakaba ari ahatarebwa, ngo tumenye icyahiriwe cyangwa icyaharaye, wagize ubumuntu ukarengera uburusa. Ko rugira rugize amajya n'amazi azagukubira kenshi, agahunda imigisha iwawe, imyaka ikarumbuka, ugahunika ukuzuza ibigega n'ibigega. Erega umurengeye uwo munsi ukamuvura iyo sari, ntimukarenzaho kumugira n'inama yo kwihangira akarimo, cyangwa kugira ikindi akora ntiyawe ukanga kuyitora. Kuko ubunwa burya bukaguha, inama zibuturukamo uzumva bwangu. Yakura amaboko mu mifuka agakora atikoresheje, kuko yaba afite sebuja mwiza, urenga akanamubera umujyanama w'inararibonye. Ushingira nawe ku byo yanyuzemo, bikamuha kuronka ibyo atunze uwo munsi. Bose babigenje batyo, twakwihuta mu iterambere ku muvuduko uruta uwa serwakira. Nta gushidikanya, icyerekezo 2050 cyazasanga u Rwanda tugeze mu bushorishori, kandi tumeze nka ya nzu Bibiliya itubwira, twubatse ku rutare. Imiyaga y'ikasikazi n'ikusi yihuriraho, gusa ikaguma yemye. Nta gushidikanya u Rwanda twazamamara, ku buryo buri munyarwanda wese ageze idarapo ryarwo rizamurwa. Inama nziza iruta umunani. Mwebwe rero nimunkundire mbibwirire icyo dusabwa. Turasabwa kugira ubumwe nk'ubw'inzuki zikoze irungu. Kugira ngo zitare ubuki bwanakuzura umutiba, bisaba gukorera hamwe. Kandi hatitawe aho buri ruki rwagiye guhovera, icy'ingenzi nuko nyuma zose zihuriza hamwe. Nk'uko mubizi, abishyize hamwe nta kibananira. Wowe rero, nkundira ubanire neza umuturanyi wawe muturanye. Mutabarane nimuterwa, munasangire nimubaga. Igihango nicyo wumva. Ubundi u Rwanda rwacu, urwambikiye ubumwe turukwiza. Nshimiye cyane mwe twabanye, kuva ku ntango kugera ku musozo. Rugira rugize amajya n'amazi ahorane namwe. Nisabire kandi abakuru n'abatoza, batoza umuco nyarwanda.